Ndabasuhuje mwese aho muri mu nce zitandukanye. Uyu munsi noneho ngiye kubereka ukuntu wategura injugu. Nk'uko mubibona izi ngizi ni injugu mbisi mfite muri aka gasorori. Ngiye kubereka ukuntu wategura injugu mu buryo bubiri. Ndabereka gutegura injugu mu buryo busanzwe wenda benshi bazi. Noneho mbereke n'ukuntu wategura injugu ziryoha cyane kurushaho zirimo amata. Izo ngiye gukoresha rero ntabwo ari izi zose, ahubwo ibiyiko bitatu binini nizo ngiye gukoresha. Tubane murebe video yose, ndabereka akantu ku kandi paka zose nzirangije. Isafuriya rero nayishyize ku muriro yumutse. Noneho ngiye gufata bya biyiko bitatu by'injugu nizo nshyizemo. Aha ngaha nacanye umuriro. Noneho ngiye gushyiramo n'utuyiko tubiri dutoya tw'amavuta. Amavuta nkoresheje ni aya ngaya y'ibihwagari, ariko amavuta yose ukoresha wayakoresha nta kibazo. Ubu ngubu nyine ni uburyo bwa mbere ngiye kubereka wateguramo injugu zawe. Ubu ngubu bwo buroroshye. None iyo urangije gushyiramo amavuta uravanga kugira ngo injugu zose zigereho amavuta. Ubundi warangiza ukazisanza neza mbere y'uko zipfundikira kugira ngo nyine zitaba zirunze uruhande rumwe. Urazisanza neza mu ndiba y'isafuriya. Noneho iyo urangije kuzisanza neza uhita ushyiraho umufuniko ukwiyeho neza nyine ufashe. Aha ngaha ntabwo nyine njyewe nahise nshyiraho umufuniko, nshaka kumanza nabereka ukuntu zitangira zituragurika ubundi mbone gushyiraho umufuniko. Ariko weho nujya kuziteka numara kuzisanzamo neza uzahita uzipfundikira. Urabona ko rero zatangiye guturika noneho ngiye kuzipfundikira. Urumva ukuntu rero zatangiye kugenda zituragurika. Ikindi wirinda kuba wapfundura ngo urebe ucyumva zituragurika. Urazihorera kugeza igihe wumva yuko nta kajugu na kamwe kakirimo karaturagurika. Noneho nta nubwo nyine uzitekera ku muriro mwinshi cyane, ushyiramo umuriro mukeya kugira zigende zituragurika bukeya kugira zitaza kuba zagushirirana. Iyo zarekeye guturagurika nyine ziba zarangiye. Ngizi rero za njugu urabona ukuntu zitubuka zikaba na nyinshi, ni ibiyiko bitatu gusa binini nakoresheje. Noneho ngiye kuzishyira muri iki gisorori. Ubu ngubu ni uburyo bwa mbere. Ubu ngubu igisigaye nyine washyiramo akunyu bitewe n'ako ukunda, ubundi ukirira injugu zawe. None ubu ngubu icyo ngiye gukurikizaho, noneho ngiye kubereka ubundi buryo waryamo injugu ziryoshye cyane zirimo amata. Iyi ngiyi ni ipanu nashyize ku muriro, ngiye gushyiramo ibiyiko bibiri by'isukari. Umanza gushyiraho nyine isukari kuko nta mavuta nta kindi kintu nashyizeho, nacanye umuriro nshyiraho ipanu. Icyo manjijeho ni ibiyiko bibiri by'isukari, ni isukari isanzwe nakoresheje. Noneho iyo urangije ugenda uvangavanga buke buke kugira ngo nyine isukari imanze gusa nk'iyonga. Urabona ko aho aha ngaha yatangiye kugenda iyonga.
urakomeza ukavanga, ntabwo yihorera. Urakomeza ukagenda uvanga uvanga kugira ngo yose noneho iyonge. Noneho ahangaha igeze, icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gushyiramo butter. Udafite butter wakoresha bleba cyangwa se margarine. Ngiye gushyiramo butter, ntabwo ndakoresha nyinshi. Ndashyiramo akayiko gatoya na gace. Nyine urakomeza ukavanga n'ubundi, ukabivanga neza. None icyo ngiye gukurikizaho, ngiye gushyiramo amata. Ni akarahuri gatoya. Ubwo urapimisha amata ikirahuri kinini, ubwo wakoresha igice. Ntabwo amata yose nyisenyese ushyiramo rimwe. Mbanjije gushyiramo makeya kugira ngo manze mvange. Noneho nyuma ndahita nsukamo n'ayandi yari asigaye. Urakomeza nyine ugakomeza ukavanga, ntabwo urekera. Noneho aha ngaha ngiye gusukamo ya mata yose yari yasigaye. Urakomeza ukavanga, byakwivanga neza. Noneho ushaka waba urekeye kuvanga. Urabona ko bitangiye gusa nk'ibibira, nk'ibiri gutogota. Ugenda ucishamo rero ukongera ukavanga. None icyo ukora, ugumisha ku muriro kuko urabona ko biracyoroshye, biracyari nk'amazi asukika. Ubigumisha ku muriro ukagenda ucishamo ukareka bikabira, ugacishamo ukongera ukavanga kugeza ubwo nyine noneho ubona ko bisa nk'ibifashe. Ariko nabwo bidafashe cyane cyane. Ariko ubona ko noneho byegeranye mbese. Ubona ko byatangiye kwegerana bitakiri nk'amata nyine y'inshyushyu. Utakibona ko bisukika cyane. Murabona ko aha ngaha byatangiye no kugenda bihindura ibara. Ni ukubera biri kugenda bikama. Iyo bigenda bikama ni nako bigenda bihindura ibara rijya kuba shokora. Noneho rero aha ngaha urabona ko byari byinshi, dusa nk'utwabaye duke. Ikindi urabona ko ntabwo bikiri ibisukika cyane, ahubwo byabaye nk'ibyegeranye. Byabaye nyine nk'ikivuguto. Byahinduye ibara, byabaye shokora. Noneho ubu ngubu uhita ubiteruraho. Tugiye kubisuka muri za njugu. Injugu nyine ndakoresha ni za zindi naberetse bwa mbere. Iyo ushaka kuzirya kuriya gusa, ushyiramo umunyu ukazirya. Ariko iyo ushaka gukora injugu zirimo amata, ubwo ntabwo ushyiramo umunyu. Uraziteka gusa ukazihorera. None warangiza ugasukamo bya bindi wakoze ari byo ibi ngibi ndi gushyiramo. Ubundi ukazivanga neza ku buryo byivanga zose nyine zigahindura ibara. Ku buryo hose uru ruvangitiranye nakoze
hose rugera kuri buri rujugo. Noneho izi njugu zirimo amata ziba ziryoshye cyane, utarazirya ntabwo ushobora kubyumva, ariko niba uri umuntu ukunda injugu, noneho uzagerageze utegure injugu muri ubu buryo zirimo amata. Uba wumva zifite icyanga cyane, ziryoshye, uri kumva nyine wazihoza mu kanwa. Uzazikunda rero kurushaho. Noneho n'ukuntu ziba zahinduye akabara ukuntu, ubona nyine ari byiza bikurura amaso. Bibereye nyine ijisho. Yego. Ngo bikurura amaso kubera kuzireba ntangiye no kuvugishwa. Urakomeza nyine ukazivanga kugeza ubwo zose ubona za zisa hatakirimo umweru. Ahubwo kugeza ubwo zose ubona ko ibyo wasutsemo, rura ruvangitiranye wasutsemo, rwakwiriye kuri buri rujugu. Noneho aha ngaha rero urabona ko zose zahinduye ibara, zirasa neza, ntabwo zikiri umweru. Noneho izi njugu ndabibabwiye ziba ziryoshye cyane pe, ziba ziryoshye cyane. Nawe rero niba uri umukunzi w'injugu, uzagerageze uteke injugu zawe ushyiremo amata nk'uko nabiberetse, ntabwo ushobora guhaga kuzirya. Ziba ziryoshye cyane, zifite icyanga mu kanwa. Uburyo rero wateguramo injugu cyangwa se watekamo injugu bwo ni bwinshi cyane. Uyu munsi nahisemo kubereka ubu buryo bubiri, urawenda mu mavidewo azagenda aza nzabereka n'ubundi buryo bugiye butandukanye wateguramo injugu kandi ukazikunda zikaba ziryoshye cyane. Ku buryo nyine utajya uhora urya injugu z'ubwoko bumwe, ahubwo kugira uhora uzikunda biba byiza iyo ugiye nyine uhinduranya, bityo ntabwo ushobora kurambirwa kuba wazirya. Urabona ukuntu zisa, zirasa neza, noneho mu kanwa ho ziba ziryoshye nyine kurushaho. Mwakoze kubana rero nanjye muri iyi videwo. Uwiteka akomeze kubarinda no kubitaho muri byose. Bye bye.